Okay, it's a pixel perfect editing. Ubu ngubu tugiye kureba uburyo wakweditingisha ibyo bita amaroots. Roots ni utuntu tumeze nka preset cyangwa action umuntu akoresha muri editing. Ubu ngubu nafashe ifoto nanjye nyine nkararenga bisanzwe, nyine bya bintu bisanzwe. Ushobora kurenga uburyo bwose ushaka, ko roots nazo zikora nk'ama preset. Okay, urugero nafashe ndakaringa ifoto bisanzwe, ifoto yanjye yaje imeze uko nguko, nyine murayibona ni byoroshye cyane. Kimara kwikaringa nuko yaje imeze. Ntabwo amaroots afunguka nka nuza nka preset. Iyo afunguka nyine afungukira muri workspace no buryo bworoshye. Urabona hano nafashe ifoto yanjye nyikaringa nyine mu buryo bworoshye cyane. Noneho utanangira utanyifungura kugira ngo mbere cyo kuna amaroots akora. Ukigera aha ngaha muri workspace ikintu uhita ukora ni uburyo bworoshye cyane. Tugiye kwereka uburyo ushama amaroots. Uzukirika aha ngaha ukajya kuri aha ngaha kuri color lookup, nyine ukatuhitamo aho mbanyafite uranyandikira guhe nta kibazo. Wamara guselectingamo abarimo menshi, urabona nkingi kunikora, urabona hari ningi, urabona nyine ni nyinshi, hari ningi nayo dore uburyo ikora. Urabona akangaka ukuntu katikagira ifoto neza, nako kakameze nka preset cyangwa se action. Urabona ukuntu before and after nyine urebye ukuntu ifoto isimera neza byatari. Okay, ubwo nashatse kubereka no uburyo nyine bwo gukoresha amaroots zimeze nka preset. Ugiye gufata indi foto mbere ku bundi ukuntu ikora nyine mu buryo bworoshye. Ushatse waba utakarenza ifoto ariko igakora nka kara nyine igatimera nka kara, ibimeze nk'amakara. Hano naje ndaselecting ifoto yanshaka nyishiramo, ndayopeninga, maze kuyopeninga mita nshaka uburyo nayishiramo. Ubona ifite preset ahangaha, mita nkuramo iby'ama preset irimo, ndayopeninga ari ifoto ya low gusa. Ngiye gushyiramo ya roots, urebe ku roots zikora ukuntu ziba zimeze. Ni bwa buryo naberetse tuca hariya ukaza ukatiselectinga nyine ubu zifitemo, ko ndazifite nyandikire muri comment ngo nze guhereza abone ifoto ku nisemera bwa mbere ko remeze do. Urabona ifoto ku nisemera abarimo menshi, dore ubu ngiye gufata nshiramo kandi ka roots. Urebe urugero ndafata ndaba nzifite tu ubishiramo, urabona ifoto ku nisemera. Ni ibintu byoroshye cyane. Ubu ni uburyo nshaka kubereka bwo gukaringa ifoto mu buryo bwa kabiri. Bwa mbere naberetse gukoresha preset cyangwa se gukaringa gukoresha mind yawe, ariko ubu ngiye ubu ni ubundi buryo bwo gukoresha amaroots. Ni uburyo bworoshye kandi buri muntu wese yamenya bumworoheye. Icyo mbasaba gusa ni ukanda subscribe kuri Pixel Perfect Editing kugira ngo dukomeze twigane, turusheho kubigana tumenya ibintu byinshi bitandukanye mu buryo bworoshye mu kanya gato. Nk'iyi video yakwereka uburyo bwo gukora, ndakora indi video ndi kubereka ino foto nyikararinge, nyikore, nyiretouching byose irangize. Murakoze kandi mukande subscribe.